Ugerageza. Ubuse wowe iyo urebye ubona amanota asigaye azana ameze nka kera? Oya, kera bw'ibyo nyine nyamara yarahindutse, ko ntabwo nyamara ari cyane. Sibyo gusa, ariko amafaranga rero, nubwo n'amafaranga yo kutwishyura akadushyiriramo ibiyaga, kuko ibintu byabaye, njyewe nari mpari, ariko yagiye kwihagarika. Boss. Bimeze bite? Salama. Ewana, sawa. Umeze ute? Ewana, fresh. Umugore wawe nzi ahantu ari. Ye? Umugore wawe nzi ahantu ari. Umva gusa, reka reka mbwira rero. Umugore wawe aba mu ishyamba, ariko Ngo iki? Umugore wawe aba mu ishyamba, ariko Ishyamba. Kuyinjiramo biroroshye, ariko kurivamo nibyo bigoye. Habamwo abantu. Ishyamba rya hehe? Eh? Ishyamba. Oh, menya ngo ni mu ishyamba. Ishyamba ry'umwijima niko baryita. Ngusubiriremo, ntabwo wabyumvishe neza. Turajyana ariko. Eh? Iryo shyamba kuryinjiramo biroroshye, ariko iryo shyamba kurivamo ni ibintu bya mbere bigoye. Ntacyo tu. Nta kibazo, ndajya kubyitaho, weho subirayo tu. Ndaza kuguha amafaranga yawe. Komera sha. Makuru y'iminsi. Ni meza. Mwarimo se? Barimo. Sawa da. Kujya mu gikari. Mwaramutse. Mwaramutse neza. Komere cyane. Komere. Muraho. Yego. Iyi mwicaye nk'agateze. Mukomere cyane. Mukomere. Makuru y'iminsi se? Makuru y'iminsi ni meza. Ndabona wowe n'umukobwa wawe ari sawa. Iwacu se, iwacu tumeze neza, nta kibazo. Ameze neza pe. Emi, nawe bimeze neza se? Bimeze neza. Muraho neza. Turashima Imana, mwebwe se mumeze mute? Nta kibazo pe. None se ko tugendera byagenze bite utarasanzwe ugera hano iwacu? Sha, nifuje kubasura. Ngo tuganire ku kibazo cy'umukobwa wawe. Aratsinda mu ishuri se? Sha, urebye. Njya mbona ayo manota agerageza. Ubuse wowe iyo urebye ubona amanota asigaye azana ameze nka kera? Oya, kera bw'ibyo nyine njya mbona yarahindutse, ko ntabwo nyamara ari cyane tu. Gusa ko nyine mubaza impamvu akambwira ngo ubwo. Ni ukudakora etide, ariko njya mushishikariza gukora etide tube mu rugo. Rero nakubeshye, umukobwa wawe pe ntabwo akiga, araza simvuze ngo arasiba, araza ariko amasaha menshi aba asinziye, ari nacyo kibazo nje ngo tuganireho hano iwawe. Sinzira no mu ishuri byagenze ute ubwo? Kandi ari wowe wakabimenya, si ko wagira akora irombe hano wawe ni umuzamu mukoresha imirimo mu gicuku, njye narayobewe kabisa. Ubwo nyine hari impamvu, nta kibazo kitagira impamvu. Ni izo nyine nje ngo tuganire. Gusa ko wenda ise akiri hano umuntu utageragezaga ko aho papa we yagendeye tutakimubona hano muri uru rugo, ugasanga ariyo mpamvu asinzirira mu ishuri. Turwete se urukumbuzi rwo gukumbura papa we? Ntusi ko ntamubangamira, ko kuryamira igihe njye namenya, usibye iyo mpamvu yonyine nakubwira, nta yindi mpamvu namenya pe. Njye simbyumva. Mubaze niba mubangamira, umva mubaze niba mubangamira, njye byibuze nk'umubyeyi nanjye ndemera ko mubangamira nzikosoye kubera kuri njyewe. Njye mbwiza ukuri ikibazo, kandi ntumishe, sindi umurezi wawe, njyewe na mama wawe namushyira mu mategeko bibaye ngombwa njyewe, kuko uburenganzira bw'umwana suzi icyo ari cyo se? Ndabuzi. Yego ni uwawe, ariko nanjye mufiteho uburenganzira. Twese turi ababyeyi, nakubwiza ukuri sibyo? Njye ntabwo ari ngewe pe, intandaro ntabwo ari ngewe, gusa ko intandaro nkubwiye ndumva ari iyo ngiyo, kandi nawe wamubaza ukumva ko njye nawe turi burushanye byibuze. None tugikemura ute nk'ababyeyi? None se Emima wifuza iki pe? Amanota yo ku ishuri yiyongere, ureke no gusinzira mu ishuri. Mama nakubeshye pe, hari igihe nicaye mu ishuri maze nkibuka ibyo mba nasize muri runo rugo, cyangwa igihe watonganaga na papa, nangiza bikantera gusinzira. Bien sûr. Rero umwarimu urabona pe, wenda njye nta kindi kintu nakora, ese ntabwo nzi iyo yagiye sibyo? Naragize namuhamagara ngo aze, usibye kumfasha nk'umwarimu. Namubera se rero, igihe namubera se njyewe urebye ntabyarira mu nda y'undi. Ndi kukubwira uri umurezi ku ishuri, nanjye ndi umurezi mu rugo, wenda ikintu ndi kugusaba wamfasha, kuko ntabwo nzi iyo se yagiye, byibuze ko ibaye mpazi ntamuhamagaye se akaza nzajya ngusura kenshi. Ariko byo kuvuga ngo uburezi bw'umwana, mwana njyewe kuri icyo kibazo cya Emima, usibye kuvuga ngo Imana yo mu ijuru niyo izabikora, nyuma nta kindi kintu nakora. Ese ke ntabwo nzi aho ari, nawe kandi nawe nka mwarimu nawe mbwira ngo utazi aho umuntu ari wamushakira. Oya nta kibazo, umuti nzawubona. Icyo ngiye kugufasha, umwana ngiye kumwitaho nk'uwanjye, sibyo? Kandi ni isezerano, bibaye na ngombwa nanamubera na seda. Ariko kuba se ntabwo byashobora nabyara mu nda y'undi. Namubera na sere kuracyari n'agakumi nawe. Nabyara mu nda y'undi. Eme, ndabeshara, nawe saga kuba. Ni inkumi. Kandi bivuze yuko yakobera papa wawe ugakunda. Ntabyara mu nda y'undi bishoboka. Nta kibazo noneho. Ndi umubyeyi mu rugo. Nta kibazo. Tuzafatanya mu rugo, tuzafatanya uko dushoboye kose. Nanjye nzayamusura ku ishuri. Nanjye mbasure mu rugo. Mu rugo utubazo byo tumeze natwe tugusana, nanjye nze menyama mbese muri kano uburere bw'umwana ku ishuri. Murakoze rero. Nabonye ari ikibazo, biba ngombwa ko mvuga ngo reka ndebe uko ameze, ni n'umubyeyi we. Ni ukuri byo murakoze cyane, kandi burya twese turi ababyeyi. Jya umbera ku ishuri, nanjye nzagerageza mu rugo uko nshoboye kose, kandi ubutaha sinizeye ko atazabigira amanota nk'ayo yazanye muri iki gihembwe. Sawa, murakoze rero. Reka ngere no mu rugo ndebe uko bimeze. Nzi tubaherekeze tubageze aho ku irembo. Murasigaye se? Sawa rero, bayi. Mukomeze mwihangane. Turimo two mu rugo ndaje, hanze muherekeze umushyitsi. Man, nari bitubireke man. Genda se. Gango ni wowe? Uranzi se? Ngo ndakuzi. Yewe uranzi? Ngo ndakuzi. Wenda nonaha sibyo gusa ariko amafaranga nubwo n'amafaranga yo kutwishyura akadushyiriramo ibiyaga kuko ibintu byabaye njyewe nari mpari ariko yagiye kwihagarika. Ntabwo twatuma dukora ahubwo twebwe iyo sawa uduhaye tugiye kugenda tukurebera umuzigo wawe sawa irajya gushira twawukugejeho bose ariko ikinkoni.